Ndabaso inshuti wakundwa mwami wacu Yesu Kristo ndi demacheza mwese muri Kristo Yesu umunsi ndacyo tujya kureba iki ikibazo kiruta ikindi ikibazo gituruta ikindi bimeze bityo cyatejemo bimeze bite nibyo tujya kureba sasa ibi bintu na muraza kumva message irimo uya twatangiye tutangiye n'umusore uri kwigendera hari imodoka iri kumucaho ya modoka iraza iti mwambura telefone yawe kuvugiraho uyibye niko nono twibye iPhone Undi yabamezeho abirukankaho cyangwa ni iPhone unde vugise Yesu mu mushura we kumbe mukora muri telefone bibye wasanze mi foto y'umugore ubibaze we kwi mu ngini foto umugore wanjye muri telefone bibye niyo bagize wallpaper ngo buretse we buretse ibiniki ngo bibye yakomeje kwirukankaho kumbe nawe yabirukanzeho n'uri ko kabaje natinya ngariko reba buretse kugira ngo ukuri kwa ko buntu wabona giwe nda kumufata gatinya bimeze bite yahagaze taka nuzo wife ura musore tukubye telefone za umugore wawe wabitekereza sahubwo ni gute ifoto y'umugore wanjye yageze muri telefone yingi nakubwiye ngo ikibazo cyo cyari ute kindi bimera bite kindi mushira hasi ibi bintu ni ubundi nuko abantu mukwiye kugira we uburetse wa wundi bya telefone ariko iruka gabona babukarukiye ahubwo ye kamfa yambaye ubu patarone bwa wundi bwa basore bice gihe urabanza bukabagira kumenya ngo mwiruka hagarara se hagarara cyo hagarara yundi da ndiki ni cyano retiri ayande mwe tubara shukuye kujya wa muntu ubuje wa bamwiruka ho neza cyane ariruka nkaragira burasa ari hishe we Yego we icyari kibazo cya telefone hajemo iby'umugore wundi Ibi nibiki arumirwa nawe ndibikiki Nimwe munyi bya telefone None mu rukungarukiye munyiruka ngo nibiki noneho ubu Humva tuza urinde iyi foto yageze muri telefone yawe ute ni gute ifoto umugore wanjye yageze muri telefone yawe ute icyo ni kibazo ki uravuga iki ngo umugore wanjye ngo wawe unyambuye telefone none umugore no kuntwara nanjye ngo n'umugore wanjye mubaza ngo tuni biki umva ngo iyi ni cyo cy'umugore wanjye uyu gwe mureko nta hantu yajya murekure wikwirwa umufata umva niyo mushaka kunyagura byose mfite mu mfuka mutware niba ari byo mushaka umva tuza urabona se no gukina nibyo wakwe kunwa ho bose byo iyi ni foto umugore wanjye uwo ni uwanjye ariko Sasa ibi bintu bimeze bite ni ukuvuga ngo umujura wibye telefone asanze mu telefone yibye harimo ifoto y'umugore we none n'uwo bayibye ari kuvuga ngo ni umugore we ibi bintu bimeze bite iyo amashyano ibintu bibahora nabazanye abakunzi ba gaspeto kinyarwanda ibi bintu murabizi ariko nk'uko mutinya ngo nivuga ngo ni umuganuga na kariho na filime niko ziba zivuga ku byabayeho cyangwa se ku biriho niko mbitekereza muze kumbwira sasa turakomeje turebe ibi iyi kibazo kiruta ikindi bimera bite ikindi mushyira hasi ibi bintu mbizere ku bantu abakristo cyangwa se abantu ko byakwiye kugenda niba ugiranye ikibazo n'umuntu mukuye kurenga icyo ngicyo mukareba uri inyuma yacyo kuko niwe kibazo nyamukuru nk'uko aba ngaho bimeze rukubona bivuye ku kibazo cya telefone noneho bigeze ku cy'umugore ikindi cyo muraje muri buryo biragenda aka ni akabazo gatoya ka telefone ko kabaye akabazo gatoya namwe nuko bikwiye kugira ikibazo cyose cyose mwagiranye niko kadukomeze mukakirenga mukarebana na satani sasa twarashingiranwe iyo mezi atanu atambutse ngo nguki numva kankwereke no muri telefone n'amafoto menshi cyane ngukinga mezi atanu atandukanye mwarashingiranwe n'uyu wamva twereke ibihamya sha kanze turebe ayo mafoto mukorana ubukwe bumiwe niba utekereza ko ndi gukina reba ikibazo kiruta ikindi ngo reba urukona atari ryo urukona atari amafoto y'ubukwe bibaze we we uyu mugore wafite impanga uramurara bakorana ubu bujura wari kwibaza ibyo ngayo ni amafoto y'ubukwe bwacu uzi ko yari ayanyuwe ari amafoto yayo noneho uratekereza gukina uko ndi kubeshya uburetse kambanze nkubaze
mhashize igihe kimwe kimushingirano uyu amezi atanu mu kwa gatanu In fact, mu kwa gatatu sorry kamena kimurongo kirakurikira ntituzaba dusoje amezi atanu asaba yuzuye sasa uremeza ni we inshuti yanjye bo bashingiranwa imyaka itanu itambutse umva ngo niwe muzanywe no kunyiba n'ibyanjye byose ku nshuzo twanjye twose mugire umva izina ry'umugore wawe yitwa nde aramuvuga umujura rumirwa ngo yesu umujura rumirwa ngo yesu uzi amezi atanu umushingiranwe nyine uyu muntu reba we yashingiranwe nawe imyaka itanu ubwo niwe wivuga ngo kandi dufitanye n'abana babiri mu rugo yumiwe umujura yesu ari kuvuga yesu nguki umugore wanjye ngo nguki njyewe ndabizi ni njyewe wari na emusi besiti mani ni emusi ni iki gutyo reko gutyo ni ikibazo cyiza umugore wanjye ari mu rugo arantegereze ngo umugore wawe ari mu rugo oya ngakunda guhora agenda ngo agiye kureba umuryango we ngo yesu ngo yagiye mu cyaro kureba umuryango we we akunda kugenda ngo kubera akazi ke bibaza icyo umugore yabeshe ngo kubera akazi ke mujura karumirwa ariko ubu ni uko ari umujura ndi gukora ni iki umva kankwereka ubu tugiye kujyana kuba nakwibye bwa mbere umbabarire wowe uraje tujyane uze tujyane tujye kureba umugore wanjye hari hari abantegereje ibi bintu ngo mbe mbyimuze uri kuvuga ngo uyu ubonye muri telefone ari ahantu agutegereje ngwino tugende urabona byavuye ku kibazo cya telefone byagiye ku cy'umugore ni uko namwe mukwiye kugera wajyanye ikibazo n'undi muntu icyo mu kirenge muhite murebana na satani ahubwo mumuvireho indi mwuraje murebe isano ry'umugore ahangaha icyo bagiye kurikorera noneho dore ngo rirategere uburetse parika ahangaha ngura n'umugore wawe ngura n'umugore wanjye umugabo ubwo ari kubaza indi ngura n'umugore wawe ngura n'umugore wanjye bumiwe ariko uyu yatinjijwe n'ikiye uri kuvuga uyu niwe wavugaga uyu ni umugore wanjye uyu urabizi uyu ni umugore wanjye undi nawe umva tuza genda wowe ubanza uhure nawe wa wundi umugabo we bashinjyanwe imyaka itanu niwe ugiye kubanza ngo aranamutegereje ntabwo ari gufata telefone amasoni yo muri ibi bihe muraba yazi mwembwe muri ibi bihe byanabaho ubundi twari tumenyereye yuko umugabo ari ugira abagore benshi ariko noneho byabayeho iki ni ukuvuga ngo inshuti yawe imyaka itanu rwose ngo barashingiranwe ngo wahundi muri arindwi nawe imyaka itanu murabizi ni njyewe wari wanamwambariye wari mu bukwe yingo nari mu bukwe sasa dore nuko ndwara umeze utyo ndabona nakerewe uriteguye se ntibavuze ngo uyu munsi uragenda njyewe nditeguye kumbe bari kugira ndagira ngo urebe hari undi mukobwa umwari ari kuza abasanga ariko ni ibiki undi ahita aza muri aho ahita aza kwifatishwa kuri wa mugabo we munyihanga n'ibi ni ibiki muraje murebe ceceka ngo uyu ni umukunzi wanjye ngo uyu ni ihabara ryawe mukundwa uyu ni nde aza mwifatishe kwawe mukundwa ugiye kunyihakana se sasa umugabo wari umerwa ngo uyu ni iki ari kumufata we ikibazo ni iki ndi kuvugana nawe ugatangira kuzana ibintu by'inkundo kuri we
mukundo kugiye kunyihakana hejuru y'aka kantu wa wundi mukobwa jewe nibiki muraje murebe ubugingo kurira abana ikakurusha uburakara uburakari sore nyihanganire nuje gukwanda ibintu by'inkundo mu maso umugabo wanje none mbireba icyoza ni iki umugabo ngo ntabwo uyu munsi ngewe aguhamagaye mu izina ryawe ngiye ariko ntabwo munsi kanze nkubwire ngiye ngiye guhana gatanya nawe nzi uko umaze igihe witwara utya nakomeje kujya nkaho ntakubona ariko uyu munsi igikombe cyawe cyose yirebe maze igihe nkwihanganire none reba mukundwa tuza kuki uri kuvuga utya uyu aka kantu kanduye k'agakobwa uri igicucu ubusazi bwawe bwageze aha ngaha ku buryo bwo kwemera ihabara ryawe aka kantu kandi nk'undi mu maso aho ndeba reba uyu mugabo maze igihe nihangana uri kumwe ntabwo muzi ariko wowe ibi byarangiye njyewe maze igihe ubwo nangiza n'umwanya wanjye kanze mpamagara abavandimwe banjye basaza banjye ibi bigomba kurangira umugabo ko ntakuzi wa kantu we uri mu biki uri iki ibi bisobanura iki atangira kuvuga ngo za pepepeki kanze agiye mpamagare basaza banjye se niko se utangiye kwigira nk'utanze kubera uyu mugore ntazi ngo mukundwa kumbe ibi ndi gutekereza ufite ikibazo cy'umugabo n'umukobwa kabiziritseho njyewe ndi gutekereza rero uriya mugore wabipanze we kugira ngo n'urwireguzo nucya ingwe ikurira abana ikakurusha uburakare umugore amaze guhamagara abasaza ngo bazamufashe muri iyi aferi umugabo ntabwo nkuzi ntabwo nzi uwagutumye ibi bisobanura iki mukundwa utangiye kwigira nk'utanze sasa babandi basaza be bahageze ngibi si byo nahoze mbabwira narababwiye iyo amaze igihe aryamana nawe bari kumubaza njye uyu mukobwa ntabwo muzi none nababwiye mu byirebere umugore wumva mugabo uyu mugore wa sorry mushiki wanjye ambwira waryamanaga n'aka gakobwa ibyo se nibyo njye nta muntu ndarana nawe nta muntu njyamana nawe uyu sinzi n'uwo ari we mutekereze akanyenzi nk'aka murebe uyu mugabo w'ikigoryi namaze igihe nihanganira none ibyo ari kongerera azanye umukobwa ahangaha batangira gukora urukundo aho ndeba njye nta muntu nazanye wamuzanye ntabwo nzi uwo ari we aka nako ngo uri kunyihakana ndabwica njyewe ingwe kurira abana reka kurusha uburakari wumva ikiruta wowe muri atanu gatanu ngo urakoze njyewe kuri atanu we muri basaza banjye niyo mpamvu muri basaza banjye uyu duhane gatanya umugabo umugore yashyushye muri za gatanya muri za divorce ushaka kuzantera ibirwara weho ntabwo wantera ibirwara ibirwara byanduye mu mibonano mpuzabitsina muri kubyumva wumva ntihagire ikindi muvuga usibye divorce ngo mwise muhani mu maso yanjye ndeba wumva hamagara umwavoka njye nkeneye gatanya ndarutse byarangiye hagati yanjye nawe sasa ikindi kibazo nakubwiye ngo ibibazo birutanwa uwari wigize mu burakare ngo arashaka za gatanya hari ikindi kiri ku muzira kumbe ari kugira ngo ahane gatanya n'uriya abona nuko agira ariko nawe muri kubyumva do wa wundi wifashishe ngo nakubwiye divorce do abonye wa wundi ngo yesu arumerwa ngo niba icyo uri kuba wawundi wari wagize umunwa muremure
Begiso, numara na warumirwa. So this is true. Tuvuse binibyo. Wait. Uburetse. Noma. You know who is this person? Uyu muntu ramuzi se? Noma. Yes. Do you know who is this? Uyu ramuzi. What is going on here, please? So this is actually Mushiki wacu ibyo nibiki? Undi navuga ndajya mu mtyumve. You mean this is the woman through you? This is the woman I got married to. This is my wife. Nashingiranwe nawe amezi atanu. This is my wife I married. Kuya kabiri kamena. I married 5 years ago. Uyu ni umugore nashingiranwe nawe imyaka itanu. Kumbe mwari mwabipanze. Uyu ntacyo muranye nawe ntabwo namuzi. Igihe twabaga twakoze. Twakoze ikintu kibi kuko ni wo mwuga naho ubu ndashaka kwatura kuko njyewe ibintu byandenze njyewe namaze kumubwira nasabye imbabazi igihe ni umwuga bagiye kuvamo dore ikintu wari umwuga udutunze ngo batire amatelefone seri munyihangane batire amamodoka bakajya kwiba abantu amatelefone gutyo noneho bibye telefone y'unguyu kumwiba telefone nabonye umufasha we mufasha wanjye ubwo na n'uwe muri telefone ye tekereza pe washingiranwe n'abagabo babiri koko ibi bintu wabitekereza dore wa wundi wari wagize umunwa munini imyaka itanu twarashingiranwe wenda ibyo nkora si bikwiye ariko ni weho ubintera ndiba kugira nkwiteho ni wowe wambeshye ku buryo uba ubwira uyu muntu ngo ngurire ibi ngurire ngubire ibi umushuti we batangiye uyu mwuga ni wowe wemerewe umugore wanga guhatiriza kujya kwiba abantu ngo ukuntu umushimishe mwumva ndashaka biriya ngo warangize ukavuga ngo ntugira ngo azagire umugabo w'umukire aza gutwara umugore wawe kumbe wumva muri wikendi wihagangura gukora ingendo wumva uyu mugore agenda muri cyumweru dore nanjye nibyo ajya mbwira ujya mbwira ngo hari akazi n'ibintu by'akazi ngo ari akazi mama we na se bamuboneye ubona ko agomba kujya akajya kumbe ari kugurana abagabo akabyita akazi murabyumva kubera iki abana bari babasize mu rugo ngo mfite abana babiri sinabikubwiye se byambyariye abana babiri nanjye mfite iyi nda y'amezi abiri ngo uratwite nanjye wambwiye ko utwite niyande niye niyange utwitiye nde utwitiye nde batangiye kumubaza utwitiye nde tubwire wambwiye ngo uratwite ngo urantwike n'iki najya mu mbaga cyane maze njye kubana n'uriye najya ngo mpane gatanya nawe ubundi tujye tugabane imitungo 50/50 niwo wanjyanye mu mwuga wo kwiba ubundi njye nikoreraga akazi maze umugore wajya atangiye kunsaba byishinga ashaka ikintu kiriya maze mpabwa inama mbi uyu yari inshuti yanjye birangira tujye mu mwuga wo kwiba tajya mana mbabare uyu ndi bakorana umwuga njye ndicuza kuba narambariye umwuga wawe muri ubu bukwe bwanyu nuko mbabajwe n'iki se nuko usaba imbabazi z'iki tumva wa wundi wa kabiri uko washaka guhana gatanya niwe umugabo nanjye wazayima
batangiye kwigarika uyu mugore muri cyagiranye nabahaye mumubonemo nka satani ariko n'icyagiranye ntabwo ari satani mumubonemo nka satani ijye mujyanye kibazo mugabo bakara babaza gufatira umugore n'ijizi cy'umujyana mu murimo ramuniga umugore y'ibingiri wa nkore ibi basaza baratabaye Hey, are you telling me that? Where on earth have you seen a woman get married to two men? Who you just gonna know? Ahomu gorau shaka bagawa biri My house, right? I'm tearing the pictures and everything. Don't come close to my house, it does. Okay? Ndaye bwira n'incuti zanje zose. Joseph Jarange umva wa ntubiza ya telefone yo bibye. Wa kazo gato. Muvandimwe najya nkusaba imbaso ku kintu. Mbabare ubujye twakwibye mu telefone. Uhereye ubu ngubu. Imana yabizi sinzasubira uyu mwuka. Kuko ibintu bibi bimbaho. Uko biri kose ni bibi ndakoze uko kwiba ntinzagusubira nuke nababwiye sinzasubira kwiba ukundi telefone yawe mara ndarahira sinzasubira kwiba mu buzima bwanjye nuke bimeze mbabarira ntabwo na wa murara wundi ibyo kwibagiye sinzabihongera kubigira iri ni isomo rwose ryiza mbonyemo rero yibwo ngiye ibyo bintu mbivuyemo mbabare ni ikosa ryanjye ryo bikuzanye ibi umva naba abana mukoreshe za DNA bizamini umenye niba ari abawe dore wa wundi muruko n'uburyo bakatiye uyu mugore bombe namwe niba satani nazajya bateza ibibazo mujye mwihuza mu mufire hindi imwe mu mukatire satani basaza banjye mujye kunsabira imbabazi mana yanjye abana banjye se twabibwirwa n'iki se ahubwo si utwitiye turanamuzi wowe uramuzi njye ntabwo nagushyigikira muri ibi narakuburiraga ntiwanyumvise dore ntujya mukwiye kuriza satani mwabibonye ya gito mana kiza mwene se muri kristo yose turagasoje nibabwira ngo mukomeze kugira mute ya kuba muri kristo neza amahoro yatanga bitari nk'uko abisi batanga ayo akomeza abasage tuzabasubira nawe utaha bye bye